kwicaraga ku migezi y'Ibabuloni tukarira twibutsa iwacu imitima yacu yari yuzuye agahinda kuko nta mutabazi twari dufite turapfukama dutakira Uwiteka aratwibuka adukiza amaboko yabatujyanye w'iminyago aradutahura tugera i Siyoni ku bw'ubuntu bwe twasaga n'abarota ko dutashe amarira atemba kubera ibyishimo zuzuye ibitabo byacu ubwo twitegeraga ya migabane tuzafata urugendo rurerure tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro tujye gutamba ibitambo by'ishimwe ibibutso yadutahuye tujye gutamba ibitambo by'ishimwe twibutso Yesu ko yadutahuye amahanga yose abonye iyo mirimo baratangara bubaha Uwiteka igitinyiro n'igikundiro by'Uwiteka Imana nibwo cyabagaho i Yerusalemu kibabaje nuko benshi bibagiwe imitima yabo irada marara birengagije za ndahiro barahiye ubwo bari mu ishyamba ry'ikibira ndamanura inanga nicare ndirimbe mpamagara banjye mbarebe